Ambo ako, Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yanjye, Kazitunga, ko mpora nkubwira wowe ibintu byo kwiba wabiretse? Kazitunga, Kazitunga, ibintu byo kwiba wabiretse koko? Yego rata, yego, urahageze. Kama nubizi ko duhora tugira ikibazo cyo kuvuga ngo oya, reka nkubwire, oya, ntabwo nari turaziranye ko ngo nari nzi ko wiba. Muganira neza. Burya umugabo ni ukubita umugore akahukana, najye kwa muganga ndwara n'ikibando munsi y'igitanda amanywa nijoro, ndwaranira kubimbwa mu muryango. Na. Amasuku y'uyu munsi rero nayo aneje ikibazo pe, aneje ikibazo. Ndakora amasuku, ivumbi naryo, dore imvura ni ikigwa, asanga ibibazo byabaye ibibazo. Agaswe. Sha kuki twari dufite n'igitoki se ntabizi? Agaswe. Sha. Umva, iki ngiki cyo ntabwo kimara kabiri. Reka, reka, reka. Ntabwo nzi ko dufite igitoki kimeze gutya. Iki ngiki ubuse Kazitunga ari ikibazo cyawe nawe rero ukunda kumenda. Ubu iki gitoki wakagombye kuba byibuze uvuga uti mbo ase nyigurishe Kazitunga cyangwa nyitware ku isoko. Gusa wambonana ibitoki ntiyagira ngo nasaze, ariko iki ngiki ngomba kukigurisha. Ntabwo bose agomba kuzajya ngaburira ibitoki, ibitoki bya hano buri munsi, buri munsi igitoki. Ku wa mbere igitoki, ku wa kabiri igitoki n'amakaroni, ku wa kane igitoki. Niyo hagize akahinduka amindurira intuza, amindurira ibyo système yo kugitekamo. Niba yitetse kirimo inyanya, ejo agiteka kirimo ubunyobwa, ejo agiteka kirimo ubunyobwa, ejo tugiteke kirimo. Kandi njyewe ngomba kugendera ku byo wambwiye, ariko nanjye uburyo ngomba kugenda mbihindura kuzajya ubigura nkabigurisha. Bo ubu ngubu ikintu ngiye gukora, kanumve haka imboga irariye, ubu imboga irariye, ngomba kukigura asa kukirabura ntibamende. Kuko kamamagare Kazitunga, kamamagare Kazitunga, mubwire ko mfite imari ishyushye, imari ishyushye, imari iryoshye. Ariko Kazitunga, Kazitunga, numende ndakubwiye ngo ntabwo byavamo, ntabwo byakunda. Iyi ni imari ishyushye, ibiryo bisigaye byarabuze no muri ino minsi. Kazitunga, aha zane bya bindi byawe byo kuzana ibintu by'amanyanga, ubundi mwite mwihorera. Aha. Kiriya ndakirya, kirya nzamubwira ko imbeba zakiriye, uzantwara igeze. Mbwira ko imbeba zakiriye. Alo? Kazitunga, umeze neza se? Ameze neza, wameze gute? Shaka twari twaraburanye, mwana wa mama, none se? Twaraburanye, ahubwo se ufitiye amakuru? Sinzi niba, sinzi ahantu twahurira nkakubwira. Umfitiye ayahe makuru se, mwana wa mama? Ufite amakuru menshi cyane. Reka da. Byasaba kuba twegeranye. Yego, umva, ahubwo rero ngiye ngufitiye ikintu bita imari ishyushye. Ufitiye imari, ariko uramenya nawe ari ya mari yawe ejobundi wampaye, imari bamumbera. We byihorere, ubu ngufitiye ikintu cyitwa imari ivuye mu Busuwisi. Ivuye mu Busuwisi, imari ivuye mu Busuwisi? Amazi gatatu, ugira ngo ndakubeshya? Mfite imari ivuye mu Busuwisi kano kanya, ndakubwira ngo ubu ngubu na tike y'indege ntabwo ndayijugunya. Ikibazo cyawe urakabye, uravuga, mbwira imari ufite ni ubuhe bwoko? Ndakubwiye ngo iyo mari ninyivuga wowe urahita wahamuka, urarwara umutima, urarwara icyo bita tifoyide, urarwara meritiseri, uri kubyumva? Ahubwo we banza ushyire umutima mu nda, banza umva, we banza utuze muri we, banza nkubwire imari ngufitiye ishyushye. Abo udatuma neza ubwato mu mpeshyi. Oya, wa nta mpamvu yo gutega ubwato mu mpeshyi. Uzi ikintu gihari? Oya, ubundi si ubwo bwato bwajya bugenda, ariko bwagenda no mu nkubi y'umuyaga. Mbo uzi ubu ngubu ikintu gihari? Mfite deal ya danger. Deal imeze ite? Umva, ako banza uruhukaho byibuze, banza witse imitima inshuro eshatu, mbyumva. Aha, yego, aha ubu ngubu rero sasa ngufitiye ikintu bita igitoki, igitoki bro, gira uti Reka njye nkubaze. Nta kibazo ugira mu mutwe? Oya, njyewe buriya ngira ikibazo, ariko iyo ntariye. Iyo wifata ugakina n'amarangamutima yanjye ngo ufite imari. ngo ishyushye, ngo imari ngo ivuye ngo hajya ngo ni hehe? Ivuye, oya, yego, ibyo mu Busuwisi byo nari ndimo ndakumvisha uburyo ki iyo mari ishyushye, sibyo? None bite kukinnye nanjye? Uri Ntabwo ndi gukina nawe mu mafaranga, nubizi ko mba mfite deal zishyushye se? Icyo gitoki kimeze gute? Iki gitoki, uretse nkubwire iki, inuza background y'iki gitoki, ni igitoki cyahinganywe ifumbire, uri kubyumva? Ni igitoki cyagiyeho imvaruganda n'imborera, uri kubyumva? Oya. Kigali barahinze. Yamaye. Oya, iki gitoki cyavuye mu ntara hano mu ntuza mu za Kayonza hafi aho ngaho, urumva? Urabizi ibitoki byaho ukuntu byera cyane. Ibi bitoki bya Kayonza mbese? Cyitwa injagi, urumva? Cyitwa injagi. Ibiro 40. Ibiro 40. Eh. Wigendera ku biro, Kazitunga, wajya ugendana n'ibigezweho. Iki gihugu kirimo kirukankanye nacyo wasigara. Ndakubwiye ngo gifite ubwiza. Narebye, ntabwo njya ngo imari narebye, urabizi ubushize wari amazi. Okay, urabizi ibyanjye, ntabwo njya kwizingira mu magambo, sibyo? Nimba utagura imari utarebye, njyewe mbwira duhure, njyewe nyikwereke. Ahubwo wowe duhurire kuri ka gahanda nyine, ubizi se? Okay, uri tayari? Ufite amafaranga? Ahubwo ikibazo, boss wawe ntawe uhari? We, bya boss byihorera, ajya ava kundindagiza. Njyewe si ibyo ngibyo byo ndo boss. Boss se erega ubu ngubu muri ino minsi ninjye ugiye kuba boss, urumva? Ubu ngubu ngiye kuba, uzi ko ari njyewe umuntu uri gukabakaba Bill Gates buriya? Amutiyaje, amutiyaje, ejo bundi bari badufashe, urabyibuka? Ndakubwiye ngo ubu ubwo nakudufata, urumva? Deal nyirimo njyenyine, uri kubyumva? Kandi deal ngomba kuyikinana ubuhanga. Ahubwo wowe mbwira, ufite amafaranga? Iz'umutuku utambwira ngo harimo iz'igihumbi cyangwa iza 2000. Amafaranga ni ikibu, ni ikibu. Ejo bundi nibye umuzungu, narakubuze ngo ngugurire akantu, amafaranga ni ikibu. Ewe we, warambuze ngo ngurire akantu. Narakubuze, naguhamagaye nsanga nimero yawe ntayiriho, niba uri mu ndaya. Oya reka, uye, indaya dore ngo nze nkubwire ibyo ngibyo by'indaya, mana yanjye, urabuje ushobora kunkura mu mwuka. Wereka nkwereke. Yego. Batari hano ku mana, nkuzanire bro. Gahunda ni gahunda, ntunyereze. Sawa, boya we, urahari? Umva, ngiye gutega imbwa niyo yihuta. Tega, fata akamoto, fata akamoto, fata akamoto dushaka turayakura muri yuri bumwe, sibyo? Njye kuzanira imari, uzuzanye amafaranga ashyushye. Amatiyaje, amagambo make, amagambo make, ibikorwa byinshi, banguka, banguka. Sawa. Hey, nta bintu byo kumbwira ngo boro. Ubundi ibintu byose bigomba gukorwa kinyamwuga. Kazitunga, icyo ubundi kora hano we, ikintu ubundi nkunde nuko utajya guca gahunda, urumva? Nuko utajya guca gahunda. Urumva? Ubwo ari wowe ugiye kongera umwenda ubona. Oya, ntabwo naguhera. Kigiye gushya. Iki ngiki kigishya, gishya gute? Ntabwo iki kirashya, urumva? Ahubwo ubu ni ubwiza gifite, urumva? Iki gitoki gikwiye. Gusa njyewe se mba ngifitemo hano, urumva? Ahubwo wowe gira vuba vuba, urumva? Kuko ejo bundi ngomba Amangahe ushaka, amangahe? Zana tarani, 30,000, vuba vuba. Tarani, iki gitoki nteruza akaboko kamwe wagikuramo angahe ari wowe? Wenda kubwira ngo iki gitoki kiraryoshye, iki ngiki urakirya ugahita ugira intekerezo ziri hejuru, urumva? Ubuse ninkubwira Watekereza gute utariye igitoki nk'iki ngiki cy'injagi? Kankubwira amafaranga ndi buguhe. Aha ngaho utangiye kugira ikinyari kibisi se? Kankubwira amafaranga ngiye kuguha. N'ubundi ndumva nta buryohe. Nta buryohe? Wakirya gutya kimeze gutya ari kibisi, ukambwira ngo gifite ubuhe buryohe? Uretse ibintu byo gukabya, ndabizi ugira bya buri Oya, nta bintu byo gukabya, wegera vuba vuba. Igitoki ngiye kuguha amafaranga inote 3000. Angahe? Gusubira mbanze ngo kabyira imana, 3000, urumva? Igitoki cyaturutse Kayonza urameza 3000? Umva ko kitagiye gushya. Kitagiye gushya? Urumva ni 3000. Ni igitoki kibisi kiraryoshye wowe. Ni 3000, none se umva kitagiye gushya nyine? Ntabwo gihiye gutya. Ni 3000. Ubu ni ubwiza uri Urayafata, kukibonana. ntabwo uyafata. Umva kandi nawe utangiye kumena. Okay, nukomeza kumenda gutya, Ehe, uragiye. turabara ku maseri. Reba ye. Turabara ku ntete nako, turabara ku None ntete. se ikiro cy'igitoki haragwa kigeze ku 180, byaramanutse, ibitoki byarabonetse, ni mu mpeshyi. Igitoki. Ni mu mpeshyi. Bo, reka nkubwire, uri kunyumva neza? Ntabwo ubu ngubu uri kuvuga ngo wowe ngo Oya. kigiye gushya. Ubu ni ubwiza bw'igitoki. Ako ubwiza bw'igitoki. Oya, ni 3000. Cyangwa reka nkubwire, ndashyiraho desi. 3200 wowe. 3200, ndayafite avunje. Reka mbanze nkubwire, wimbwira ngo urayafite avunje. Njyewe mbwira, okay, kankore kankugabanyirize. Kubita 20,000 nkwereke. Nta bya 20. Hari ibidiri ugiye kukuzanira kazitunga ntukazajya. Nakigurisha angahe? Wakigurisha angahe? Angahe gute? Nyine nakigurisha angahe umurwayi? Wanagihereza abana bakakirya, ntabwo ari ibintu byose, ntabwo ari ukugurisha kazitunga. Muri menshi hari abana bari kurya imyumbati gusa, iki gitoki. Reka nkubwire, ubu tugiye kugurisha ku maseri. Fasha gutya. Iserura y'imena Terura angahe? gutya, terura. Iserura y'imena angahe? Mbo ubwo tujye intete imwe turajya tubara 100. Uretse nkwereke. Ntabwo nabyemera. 100. Ntabwo nabyemera. 200. Oya, ntabwo nabyemera. 300, 400. Icyakora cy'ikintu turi bubare. Ye. Turajya tubara inoze 5. 4. Intete 5 desa. Intete 5 desa. Dore 100. Ako ibi n'ibikira. Reka 200. Magana aha. 300. Aha. 400. Akura abantu cyose cyaba gishize. None se sibyo ngo nyine ngo 3200. No hanyuma yafata ntabwo yafata. Okay, beretse nkwereka. Tugiye gutigira. Reka dutigira. Nta kibazo. Intete imwe turajya, intete 2 turajya tubara 100. Kiraryoshye nyine se sibyo? Ntabwo kiryoshye. Oya, ndi kukubwira ko igitoki cyanjye kiryoshye. Urumva? Buretse nkubwire, iki gitoki kiraryoshye. Wapi? Ndakubwiye ngo iki gitoki. Ubuse mama koroda aramamanga. Mama nde? Mama koroda aramamanga ni nyigurisha. Naguhenda ibyo ntibikureba. Yego, nguye 20 ngiye ngende nyigurisha. We nkubita 20,000 wirwaye. Iki ntabwo natirengereza inote 3000. 3500. Nzagufasha haze n'abantu tugomba kukira. 3500. Uzabasho yangahe? Kamanza nkubwire. Uzabasho yangahe? Kankwereke. Fata igitoki. Ngiye ngiye kukubarira. Sibyo? Ngiye kukubarira. 5 desa. Ni 2 desa, reka nkwereke uburyo tubibara. Buretse nkwereke. 1, 200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1100, 1300, 1400, 1400. Ibyo ndi kubona uri kubireba. Ambo. Akoko mana yanjye kazitunga ko mpora nkubwira. Wowe ibintu byo kwiba wabiretse kazitunga. Kazitunga ibintu byo kwiba wabiretse koko. Yego rata, yego urahageze kama. Nubizi ko duhora tugira ikibazo cyo kuvuga ngo oya reka nkubwire, oya ntabwo nari turaziranye ko ngo nari ko wiba. Wewe ndimo ndamubaza nk'amafaranga y'iki gitoki yibye. Urumva? Amafaranga y'iki gitoki yibye. Utiba ntabwo ari ibintu bigaragara. Ni ibintu bigaragara. Oya, wari kukigura. Wari kukigura. Oya, akose ako uriba warangiza ugateka n'imitwe. Mana yanjye. Icara hasi. Uratinyuka ukiba wowe. Nta soni. Ako ambuti ya reba. Hagarara atagucika, Icara hasi. We turagufata wita. Usanze asohotse. Ndakubwiye ngo urukubyumva. We guma hasi. Urumva? Wowe uri gushaka kuducika naso. Wowe urimo urashaka kuducika wowe wagisambo wowe. Fata kubita igisambo. Umva. Ariko wicane. Wowe uzi buretse nkubwire. Buretse gato. Buretse. Uzi uburyo bigenze. Guma hasi. Reka nisobanure. Guma hasi. Arisobanura iki gisambo nk'iki? Twaturutse hamwe ariko ndabona utangiye. Reka mane ubwire. Buretse mane ubwire. Uzi ko nurutse mu gikari numva ibintu bigomba kurutana. Uri kubyumva? Noneho ngeze hano. Zibamvigiramo. Noneho ngeze hano. Buretse ngeze hano. Banga wimvigiramo. Reka manze nyibike. Reka manze dufate. Reka. Cyawe. Aho se shaka mbona uno musore mwiza. Reka tuvuganye ko tugiye kugura gitoki. None ndese kakijyanye. Reka kijyanye mama Korode ndamubwira ngo iki. Mama Korode. Ikibazo mutangiye kumfata nk'umujura manigende. Cyara. Kumbona uno musore mwiza. Ntabura akazi ukora. Nageregani. Ntabwo nibye. Ntabwo ngiye nibye. Ntabwo wibye. Ntabwo nibye. Nose byagenze. Reka maguruke musobanure. Oya reka ngusobanure neza ku neza. Nta kibazo ngahaguruka. Uriya igitoki twa tugiye gukina. None ndebe. Nuko twa tugiye kugura igitoki. Ambati yabaye bisobanure. We ko numva murimo muratonganira ku rupangu rwa boss habaye iki? Bigenze bite? Turatongana. Uyu ntabwo ari ufasha ibyo gitoki. Ibiki bigenda gute? Ibiki bigenda n'ibindi. Usunguye ngo ibyo gitoki. Ngiye ndi kubabaza. Ni iki kiri gutuma mutonganira ku rupangu rwa boss? Sibyo nakubwira. Si nguyu. Ndi kubabaza. Mwakiguraga. Banza mwanza munyumve. Twe turi kumwe. Njyewe namwe. Kakashobotse.